Hello guys, ndagusuhuje kandi ngo ikaze wowe wahisemo kunkurikira ku Nkomangiro TV, ukaba uri ahantu hagiye hatandukanye haba hanze y'u Rwanda cyangwa se ukaba uri no mu Rwanda, ariko ukavuga ngo nkurikira Inkomangiro TV. Wumve ko nguhaye ikaze kandi nizere ko mumeze neza. Abatameze neza nkunda kubabwira ngo mukomere mu ijuru hari Imana. Ntabwo nakwibagirwa abantu bakanze subscribe mbere ndetse n'abadi kuzikanda ubu ngubu. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana ihire ikiganza cyawe. Nawe rero niba utarakanda subscribe, tugiye kugira hafi ibihumbi 93 niba ntibeshye. N'umuryango mugari, ngwino nawe rero twiyungeho ukanda subscribe, ukanda like na comment, ugashyiramo comment ukambwira ibyo tuzaganiraho. Ubushize nk'ubu njenje kubabwira abantu banyatse ngo barwaye ibibyimba mu nda, barwaye ibibyimba muri nyababyeyi mu nda bisanzwe, mu mara, abantu barwaye ibibyimba mu mutwe, mbese ahantu hari ikibyimba nje kukubwira umuti woroshye wakuvura. Rero niyo mpamvu nkwingingira kuba wakanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byiza kandi by'umumaro. Rero nizere ko mumeze neza. Batameze neza ndakubabwira ngo mukomere mu ijuru hari Imana. Hari igihe ushobora gutekereza uti ndwaye mu mara, kandi wenda rimwe na rimwe ari uko wumvise mu nda hakurya, ariko kandi hari ibimenyetso bishobora kukwereka ko amara yawe atameze neza, ari nayo mpamvu ashobora kuba yakwatakwa n'ibibyimba. Reka mbabwire ibimenyetso rero bishobora kwereka ko amara yawe adakora neza. Guhorana ibibazo mu igogora, ugasanga niba uriye ibiryo bigutinze mu nda, niba se wanariye ufite ibintu by'ibyuka, sibyo? Ufite ibintu by'ibyuka. Rero hari bagiteri nziza zifasha cyangwa se zigogora ibyo turya, zibisya, sibyo? Iyo ziri gukora neza zishobora gusohora gaze cyangwa imyuka iyo zikora neza. Ariko kandi iyo bagiteri zabaye nyinshi kandi mbi, ni za zindi zigutera ibintu by'ibyuka, kwa kundi abantu mumbwira ngo muhumeka ibintu binuka, cyangwa se murasuragura mukumva ibintu biranuka cyane. Ni ikimenyetso gishobora kukwereka yuko amara yawe atameze neza. Ikindi kimenyetso gishobora kukwereka ko amara yawe arwaye, kumva kenshi nta mbaraga ufite, ukaba waruhutse, ukaba wasinziriye nta kibazo, ariko kandi ugahorana umunaniro. Burya uzacunge neza uzasanga ufite ikibazo mu mara. Ikindi, ibibazo by'uruhu, ugasanga umuntu ashesha ibiheri nta mpamvu. Hari abantu bakunze kugira ibiheri kuko bagiye kubona ukwezi kwabo, ariko ugasanga umuntu ashesha ibiheri nta mpamvu. Menya neza ko ibi bintu byaba bishobora guturuka ku mara yawe adakora neza. Noneho hari n'abantu bakunze gushishuka. Uburyo uzacunge neza kugira ngo uvure ibintu bigushishura ibirenge, ahubwo uvura uko gushishuka ibirenge cyangwa se gushishuka uruhu. Vura ikintu nyamukuru, ko ntago utavuye amara urumva ibirenge ntago byakira bishishuka cyangwa se uruhu rushishuka. Gupfuruta, ugasanga umuntu arapfuruta, ariye akantu arapfuruse. Menya neza ko igogora cyangwa se amara yawe adakora neza, ugasanga umuntu arishimaguye. Rero iyo umuntu ari kwishimagura, hari igihe bishobora kugukomoka ku kuba amara yawe atari gukora neza. Ni ngombwa rero cyane kwita cyane ku mara cyangwa se mu kuvura amara. Ibiro bidahinduka, ukaba urakora siporo, ukaba uri kuri regime, ariko ibiro byawe ntibimanuke. Menya neza yuko ushobora kuba urwaye amara. Niyo mpamvu uyu munsi ngiye kukubwira umuti ugiye kwifashisha uri kuvura amara, uvura impyiko, uvura n'igifu, uvura ibibyimba byo mu bwonko cyangwa se muri nyababyeyi, mu nda, muri rusange ahantu mu mubiri harimo utuntu tw'utubyimba, sibyo? N'ibiki rero uzifashisha?
Ah, reka ne gutinda mvuga ngo noneho ngo dore ibimenyetso bizakwereka ko impyiko zirwaye, harimo kujya kwihagarika hakaza duke duke, hari kubabara mu kiziba cy'inda, kubabara umugongo hano, uri kumva ugasanga urwaye impyiko, cyangwa se wajya no kwihagarika bikaba byatuma hanaza amaraso, umenya yuko urwaye impyiko. No kuba ukunda kurwara umutwe w'uruhande, noneho cyane cyane hari abantu bakunze kurwara umutwe, hari n'uwambwiye ngo yajyaga yumva, uretse ko namurangiye umuti yakize, yajyaga yumva wagira ngo ni nk'igi cyangwa amazi ari mu ishashi mu mutwe we, akumva nyine biri kugira gute, biri kumubangamira, ariko ndashima Imana ko yakize. Rero niyo mpamvu nanjye ngiye kukubwira umuti ushobora kwifashisha ukavura ibyo byose. Igihe rero uri kuvura ayo mara, ukaba uri kuvura impyiko, ukaba uri no kuvura igifu, ngiye kukubwira simumfu cyangwa se uruvange ushobora kwifashisha mu gihe kingana nk'ukwezi, ukazaza ushima cyane abantu bandika ubutumwa bashima. Ni ukuri ibyo bintu bitera kuraje abantu, sibyo? Imana ibahereza umugisha, kandi n'abari gukoresha imiti ndabasabiye ngo Imana ijye ibakiza, iyikoreremo nk'uko isanzwe ibikora. Rero ikintu dukenera ni iki? Turakenera pome, apple, sibyo? Ahangaha mushobora kumbwira ngo n'umutuku cyangwa ni icyatsi, iyo ubonye, ariko yitwa pome. Noneho kandi nurangiza ushake igitunguru cy'umutuku, oignon rouge, ushake n'indimu, kandi indimu itanambye, indimu nziza yasoromewe cyangwa se nshyashya. Tuze gukenera ibihwagari, amavuta y'ibihwagari, tuze no gukenera amavuta ya elayo. Rero iyo uri kuvura amara, umwijima n'igifu, bitandukanye na wa muntu uri kuvura ibibyimba. Amara, igifu, umwijima n'impyiko uzivurisha pome, uyifate n'igitunguru n'indimu, ubisye muri blender, ufate akarahure kawe ugiye kunyweramo, kano tunyweramo amazi twese, ushyiremo amazi muri blender ku buryo ubona yuko iyo juice cyangwa se urwo ruvange rutari amazi arekuye, sibyo? Noneho uyungurure unywe uru ruvange, cyangwa se niba blender yawe ibisya neza it's okay, ariko niba itanabisya neza cisha mu kayunguruzo uyungurure. Iyi juice ujye uyinywa ku munsi rimwe, ubikore 4 mu cyumweru, urangize ukwezi. Niba ari igifu kirekura acide nyinshi, kizaba cyakize. Niba ari igifu gifite acide gifite ibisebe, kizaba cyakize. Niba ari amara cyangwa umwijima bikora nabi, bizaba byakize. Ndagira ngo ngutangarize kuri ruvange n'urwongeramo ibiyiko 2 by'amavuta y'igihwagari, kwako ndi nababwiye, uyu uzaba ari umuti ukomeye. Amavuta ibiyiko 2 by'igihwagari ukabinywa, ushobora kubinywa mbere y'ifunguro rya kumanywa, cyangwa se ugahitamo kuvuga ngo ngewe nzajya mbinywa mu gitondo, nta kindi kintu kirangirira mu nda. Ibi bizagukiza pe. Ubu mugiye kumbwira ngo none se ngo ko igifu gifite acide nyinshi kizirana n'indimu, iyi ndimu nuyivanga n'igitunguru na pome, ubwo bukari cyangwa se uko gukarishya kwayo ntabwo kuzabangamira igifu, ahubwo urwo ruvange ruzatuma igifu cyawe gikira, n'uba wanashyizemo ayo mavuta nakubwiye y'ibihwagari. Ikindi, niba uri kuvura ibibyimba, byaba ari ibyo muri nyababyeyi cyangwa mu mara cyangwa mu mutwe, uzafata runo ruvange, aho gushyiramo aho gushyiramo amavuta y'ibihwagari, ho ushyiremo ibiyiko 2 by'amavuta ya elayo, olive oil, sibyo? Ayo mavuta azagufasha
kuvanga urwo ruvange elayo, noneho nabyo ubinywe mbere mu gitondo ukibyuka nta kindi uranywa. Nkwibutsa mu gihe uri gukoresha imiti cyangwa wivura uri muri gahunda yo kwivura, irinde rwose kurya nijoro. Ni bibi, byagaragaye ko ari indiri y'indwara nyinshi turwara, nuko dufata amafunguro izuba ryarenze. Kandi uko nababwiye, iyo izuba riri kurenga ni nako imbaraga zigogora ibyo kurya nazo zirengerana, ziba ziteguye nazo kuruhuka. Umubiri natwe ukenera kuruhuka, sibyo? Kurya nyuma ya saa moya ni ikosa rikomeye. Jya urya hakibona kugira ngo ugire amagara mazima. Rero nshuti zanjye, ibi bintu nubikora ukwezi ukakurangiza 4 mu cyumweru, uzagaruka uri mu mashimwe, ibibyimba byakize. Kandi ikindi, mu gitondo wa muntu urwaye ibibyimba, ujye unywa amazi akamuriyemo indimu igihe utarwaye igifu. Ariko n'uburwaye igifu, jya unywa amazi y'akazuyaze mu gitondo ukiri mu buriri. Jya uraza agateremusi hafi yawe. Nigeze nababwira ubuhamya bw'umuntu wakize ibibyimba yakoresheje amazi n'indimu. Onuri yararwaye ikibyimba ku bwonko, abikoresha mu gihe cy'amezi 6 asubiye kwa muganga, bati wigeze urwara ibibyimba? Asanga cyarayoyotse. So nawe rero nahawe ho kugira ngo wivurishe ibintu biboneka, ibintu byoroshye. Reka dushime Imana yadushyiriye hafi imiti. Hari abantu bataba bafite ubushobozi bwo kujya kwivuriza hanze, uretse ko urukundo rw'Imana rubirenga, ugasanga umuntu yivurisha ibyo ibigaragara hafi. Wundi wanateze indege biramuhitanye, cyangwa se nta nubwo anakize neza, nawe akazakenera imiti iyo tuvuga. Niyo mpamvu mba nkusaba nshuti yanjye, ntugapinge, birakora. Iyo mbivuga ubwo abo bikora murabyumva, sibyo? Birakora. Jya unywa umuti ubanje gusenga, niko njya mbabwira. Unywa umuti ubanje gusenga, ibindi biharira Imana. Irakiza kandi ikabigaragaza, niko ijambo ryayo rivuga. Ujye unywa umuti uvuga ngo Mana, ijambo ryawe riravuga ngo nta wundi mukiza utari wowe, ngo kandi urakiza ukabigaragaza. Korera muri iyi pome n'igitunguru n'indimu, ngiye kwivura ibibyimba byo muri nyababyeyi, bikire. Kandi ubyizeye uzakira. Wari uzi ko uzakira? Komera, shikama, nzi neza yuko uzagaruka ushima. Ndakwibutsa rero gukanda subscribe, share, comment kugira ngo tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Urakoze wowe ubikoze, Imana iguhe umugisha. Ndabakunda, Imana ikandusha.